Muraho neza, nitwa Benita, mfite imyaka 27, ntuye Kimisagara, mfite imyaka 17, nabyaye umwana nza kumuta ku muhanda kuko nabonaga nta bushobozi mfite bwo kumurera, ndagira ngo mungire inama, ngiye gutangira mbabwira inkuru yanjye yose uko yakabaye, namwe mungire inama icyo nakora. Mu myaka yose namaze nakundanye n'umusore ari we uyu munsi wa none tukiri kumwe, nkibwira ko nkunda nawe akimbwira ko ankunda. Hashize igihe kinini dukundana ariko njye nawe nagiye mwizeza ibitangaza mubwira ko nta musore n'umwe turaryamana, mubwira ko nkiri isugi, yewe n'iyo agerageje kunsaba ntago muha kubera ko namubwiye ko tuzabikora ku munsi w'ubukwe. Nagiye gusura iwabo agiye kunyereka ababyeyi, mu rwego rwo kugira ngo mbamenye nabo bamenye kuko twitegura kurushinga. Nageze mu rugo iwabo, mu gihe ndi muri salo mpasanga bucura bwabo. Uwo mwana w'umuhungu bise bucura yitwa Uwomugisha, ariko naje kumenya neza ko atari bucura iwabo ahubwo ari umwana batoraguye. Nkigera muri urwo rugo nari nambaye inkweto nziza, nasize verine, mu rwego rwo kugira ngo niyereke kwa mabukwe ko ndi mwiza birenze, kugira ngo bananyakire mu muryango wabo babona ko ndi n'umusirimu. Mu gihe nicaye muri salo, uwo mwana witwa Uwumugisha yaraje ankandagira ku rukweto n'inzara zirandura. Ntabwo nabashije kwihanganira ibyo uwo mwana akoze kubera ko nashakaga kugaragara neza. Naramucyashye mubwira nabi pe! Ariko nubwo namubwiye nabi byari iby'umujinya. Ngiye kubona mbona nyina arandakariye, arambwira ngo uyu mwana wacu nta muntu ujya umubwira nabi. Kuva yagera muri uru rugo ntawe uramubwira nabi ndetse nta n'uba uteganya kumubwira nabi. Nabyibajijeho ndavuga se uyu mwana abana n'indwara y'umutima, ariko ndavuga ngo ndaza kubaza umukunzi wanjye mu ibanga. Umukunzi wanjye anyicaye iruhande, murabizi abakunzi nta kintu bahishanya, namubajije mu ijwi rituje nti ese bucura bwanyu ni iyihe mpamvu ituma mutamubwira nabi? Arandeba aranyitegereza arambwira ngo ninkubitse ibanga ntuzarimena? Nibaza iryo banga iryo ari ryo, ariko ndamubwira ngo ntabwo nzarimena. Arongera arambaza ngo ninkubitse ibanga ntuzarimena? Ndamubwira ngo ntabwo nzarimena. Nari mfite amatsiko yo kumva neza icyo agiye kumbwira, ariko kivanze n'ubwoba muri njye kuko nibajije ibanga mbajije inshuro ebyiri kandi atarigeraga abimbaza. Naratuje ntega amatwi ibyo ambwira, arambwira ngo uriya mwana akiri uruhinja, nari ndi mu nzira ndi kujya mu kazi, ngenda nagabanyije volume y'umuziki nari ndi kumva mu modoka, ngenda numva indirimbo gake gake ariko yuzuyemo amashimwe n'umunezero, nkumva nshaka gucuranga ibintu binezeza gusa, ariko sinamenya impamvu. Muri icyo gihe ndi kugenda gake gake nagiye kubona mbona hakurya y'umuhanda hari amashuka, ngira amatsiko yo kureba ayo mashuka icyo ari gukora aho ngaho. Naparitse imodoka ndagenda, ndebye nsanga harimo akana k'agahinja kandi k'agahungu. Umwana namufashe mushyira mu modoka n'ibinezaneza byinshi, ntabwo icyo gihe nagiye ku kazi nahise nsiba nsubira inyuma. Muri uko gusubira inyuma kwanjye namugejeje mu rugo, ntibabasha kumva neza uburyo ki nzanye ako kana, bati cyangwa ni umukobwa wateye inda mukaba muhuriye mu nzira akaba amuguhaye.
batinda kubyemera ariko nyuma baje kubyemera, baramufata bamushyira mu rugo, ibintu byose akura azi ko ari we bucura mu rugo iwacu. Baravuga ngo aka kana katigeze kagira ibyaha ntago kazigera kabaho kababaye, tuzakabera ababyeyi. Kariya kana kagukandagiye ku rukweto kazi ko ndi mukuru wako, mama wanjye akaba azi neza ko ari mama wako. Nta muntu n'umwe muri uru rugo azi ko batavukana. Niyo mpamvu wabonye bakubwira nabi, bazi uko ubuzima bwako byagenze, ariko iri banga nkubikije uzirinde kurivuga. Yego. Aragisha inama gute rero? Rero nagira ngo mungire inama. Umuhungu yambwiye amateka y'uwo mwana aho yamutoraguye n'amashuka yari arimo, uko yari yambaye, nsanga ni wa wundi wanjye nari nahasize mu rukerera. Ngo se yari yahamusize cyangwa yari yahajugunye? Buretse nubwo kwiyakira byarananiye nkimara kubyumva, ndavuga ngo ese uyu muhungu ko yari azi ko njyewe ndi isugi, nzahera hehe mubwira ko uyu mwana ari uwanjye? Ese bwo kazi ko ndi inyangamugayo nkunda abantu, namenya ko nataye umwana bizagenda bite? Mungire inama. Urukundo rwanjye n'uyu muhungu ntidukomeze cyangwa nduhagarike kugira ngo tuzatandukane atamenya amabanga y'ibyabaye? None se ko nibaza niba natandukana n'uyu muhungu ko nzasigarana igikomere cy'uko umwana wanjye arerwa n'abandi bantu batari jyewe, kandi nzajya mubona igihe cyose. Ni igiki nakora kugira ngo byibuze mbashe kubishyiraho umucyo? Mungire inama. Njyewe icyo gukora ntacyo mfite, nta n'icyo ndi gutekereza. Uhora wibaza impamvu abandi bahirwa n'urushako, naho wowe no kubaka urukundo ruhamye bikaba byarakubanye inzozi, uhoma bigahoma. Ha, urashaka kuba man of the match mu rukundo? Igisubizo ngiki. Sura urugo rw'amahoro TV kuri YouTube buri wa gatanu no ku cyumweru muri live saa 2 zuzuye za nimugoroba, tugufasha kubaka ibiramba. Sura ibiganiro byacu kandi kenshi ibyawe bitazarumba ari indara, wagira n'amahirwe yo kubisarura bikaribwa. Ese uranyumvise? Reka nigendere. Okay, ngibyo ibyo tugiye kuganiraho. Wiriwe ute? Ntakwirirwa pe. Cyetse ururondogora umukobwa we navuze ko numva binteye ubwoba. Ibi bintu biteye ubwoba. Uyu ni umukobwa. Uru ni urukundo. Ari mu rukundo n'umuhungu, kandi umuhungu azaba nyina w'abana be, amubere n'umugore. None azaba mama w'abo bana muri uru rugo nashakana n'uyu muhungu, ajya abona umwana we amuhamagara muramukazi wabo. Azajya amwita muramukazi we niba ari umukobwa, cyangwa ari muramuwe niba ari umuhungu. Ni umuhungu. Yabyaye umwana w'umuhungu aramuta, akundanye n'umuhungu, ageze iwabo amubeshya kare, asanga y'uwo mwana, kandi yabeshye uwo muhungu bakundana ko ari isugi atigeze akora ibintu, kandi ko bazabikora mu gihe cy'ubukwe. kandi umwana uri muri urwo rugo yahasanze niki? Umwana uri muri urwo rugo yahasanze ni uwe yajugunye. Yabimenye arabigenza gute? None se buriya hari ibintu bigiye bibaho mu rubyiruko, umuntu akifata akishimisha, ariko ntatekereze ngo nyuma yo kwishimisha hashobora kubaho iki, ushobora kugenda bite. Yego, urubyiruko rwinshi niko rubayeho. Noneho nyuma yo kwishimisha yabona akananirwa kwirengera ingaruka. Yego, kandi hari ikindi kintu nanone urubyiruko rwibeshye. Urubyiruko rwibeshye yuko kutwara inda ari umuvumo. Gutwarira inda iwanyu ngo ni umuvumo. Ariko se buriya ni umuvumo? Yego. Umwana ni umuvumo se? Wigeze wumva ikinamico y'umuntu bitaga
Alice Wera. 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 Njye nshyiraho ko yitwaga Alice Wera. Ntari iryo ngiro. Ndamutse ashobora baramwitana. Mvuga ko ariyo yitwa Alice Wera. Mbese nta rindi zina rye bigeze batubwira. No Wera. Uriya Wera wigeze wumva ukuntu bajyaga kumwohera? Yego. Muri Rubyiro. Banamubeshyera ariko. Banamubeshyera muri Rubyiro nyine. Abana bakuze bazi ko icyo kintu kizira. Kubyarira iwanyu kizira. Ariko reka nkubwire. Ikizira. Yego. Si umwana. Ikizira ntabwo ari umwana. Ikizira ni iki? Ni ibyakozwe. Gute se? Uwasambanye niwe wakoze ibizira. Ariko umwana si ikizira. Nase niba ibinyoni byarumvishije ibindi mu giti bikabivuga bikabishaka. Oya, ukumva za nkubwire. Ikintu cya mbere. Umwana si ikosa. Ikosa ni ibyakozwe. Niba havutse umwana, kubona umwana si iki ntabwo ari ikizira. Yego. Ahubwo uwo muntu ibyo yakoze nibyo bizira. Ndareshya se? Ahaha. Ubwo niba kubona umwana atari ikizira, n'ibyo umuntu yakoze ntibizira. Oya. Umwana we ni perfect imbere y'Imana. Umwana ni umugisha. Ariko niba wakoze ibintu bizira, warangiza ukabona havuyemo umwana, inyungu si ukumujugunya. Nyibwirira ratabigwiye. Ubu uyu mukobwa wamugiriye inama? Njye ndimo kubanza kubigira inama urubyiruko. Yego. Niba uriye ibinyoni, ukajya kubona ukuntu ibinyoni bivuyemo umwana. Uwo mwana ihangane murere. Ariko uzi ko hari n'umusore uza kugutereta, yarangiza ukamubwira uti dore nubuje kuneta ariko jye sindi mu narabyaye. Ati none se ufite umwana? Ufite abana bangahe se? Ati warangiza ukajya ukamumwereka ati umwana wanjye nguyu. Agahita avuga ati numwanyumva? Yego. Agahita avuga ati bo ni amahirwe ngize. Kuba byaye se? Wanyumvise ukareka ibyo urimo. Nyine kuba byaye. Akavuga ngo aya ni amahirwe ngize. Ahubwo burya umusore ugukunda nta umusore akavuga ati aya ni amahirwe ngize. Umusore ugukunda ntago banza se wumve. Ariko banza unyumva. Nanjye banza unyumva. Wahoze ugiye mu bintu naze natangiye kuneza impaka. Ntabwo ubwene umusore yamara kubibona yabona umukobwa yarabyaye afite umwana akavuga ati ngize amahirwe. Iyo mbaza ngo ayo mahirwe nta yawe ukareba kungisha impaka. Amahirwe ya mbere mbonye umugore ubyara. Icyo ni kimwe. Ikindi yego uyu muntu washikamye yego akabyara uyu mwana ni intwari. Hari abandi bakuramo inda. Yego. Ibyo bintu rero kuba biri aho ngaho bimeze gutyo akumva umuntu bagiye kubana n'umuntu w'indashyikirwa. Kandi ikindi niba bawe umwana afite imyaka 7 akavuga ati no muntu yamenye icyo gukora yarakuze. Niba yarabyaye umwana akaba amaze imyaka 7 atarabyara undi, bishoboka ko yaba yaramenye ubwenge mu byakoze. Yarifashe cyangwa yashyize ingamba z'ubwirinzi bituma atiyandarika, bituma atongera kugaragaza ubwone. Yego. Uyu murima imirimo ironwa ariko ikibazo no kugaragaza ubwone. Noneho rero umuntu akamukundira icyo ngicyo gusa. Noneho wajya no kureba nka gutyo ugasanga uwo muntu wakunze nawe afite nk'umwana. Ugasanga yashakaga umuntu bahuza nawe ufite umwana. None yibaze kumujugunya wajya kureba ugasanga uwo muntu muhuye. Wa mwana yakubwiraga afite ni uwo ngo uri mu. Oya. Nakunda kureka tukibarira. Ntabwo turakagera. Ibaze we n'umugusora akagutereta nkawe. Yamara kugutereta akakubwira ati ariko naragukunze ariko ikibazo gihe umuntu utarabyaye ntabwo twashoboka. Kuko gihe ubwanjye mfite abana. Yego. Mpuye nawe afite abana. Nicyo byanyoroheje. Yego. Ugasanga we wamukuyemo. Ugasanga kandi waje gukureba arimo arashaka umuntu ufite umwana nibura kugira ngo uzabashe kumukundira abana cyangwa se uko uzaza n'uwawe nawe bari kazaza n'uwe mbese kibe kimwe none wajya kureba ugasanga wowe waramwishe kandi wajya n'ibyo ugasanga niyo mahirwe wari ufite mu buzima cyane rwose. rero no mukobwa byagendekeye gutyo ugasanga afite intuzi, ugasanga afite umwana ariko uwo mwana byaramujugunye. Uwo musore mwakundanye iwabo nibo bamutoraguye. Uwo musore nawe wanamutoraguye kandi uwo musore wamutoraguye bamubwiye kuri isugi
hano umuhungu urakurunguru cyane rwose, ariko umuntu ufite imyaka 27 ageze uriya myaka ari sigira. Bibaho ugasanga nta muntu ukavuga uti nta muntu umwe uranzamurira ikanzu cyangwa ijipo, oya uramanurira ikariso. Urumva aricyo kintu kinyura hasi byanze bikunze. kugira ngo ikariso se barayibamanurira, barayimanurira noneho rero cyangwa akaza no kukureba itari noneho ugasanga noneho ibyo bintu byose uwo mukobwa asanga ibintu byose yarabyangije, ahita anamenya ko umwana ari uwe. Twebwe turabivugana ariko mwaze murabyandika muri comment. azakora ikigiriye inama byose inama namugira yego ni ukwiga imitwe izatuma ashimuta uriya mwana. Uriya mwana akaburirwa irengero na nyina akaburirwa irengero. nyina wese Uyu mukobwa wamubyaye akagenda akiba uwo mwana akamujyana, nawe akaburirwa irengero. reka nze nkubwire rero uyu mukobwa azaba yishyizeho ibibazo bibiri. Icya mbere, uwo mwana amaze gukura, si uruhinja. Yego, azamushimuta amujyane. Icya mbere, umwana azaba uwo muntu atamuzi. hari igihe uwo nyine wamwibye azaba atamuzi. Azi bakuru be, azi bashiki be, azi na nyina. Yego, wowe uramushimuse uramujyana, azabanza nta kintu na kimwe uzakora ngo mwumvishe ko uri nyina. ikintu cya mbere ni ukubanza akiga uburyo ubundi ishaka gutwara umwana umudenda abana, azabanza yiga uburyo agomba gushaka utuntu duto tw'abana bagenda bakunda, abanza amwiyumvemo. Azamutwara nk'uje kumusura. Mva rero nkubwire, ibyo bintu nyine yamutwara nk'uje kumusura, yamutwara kuko yamwikundishije kubera utuntu yamuhaga, ntabwo bizakura ko umwana azi umuryango we, azi n'abavandimwe n'ababyeyi be. Aho azamujyana hose uwo mwana ashobora kuzamujyana akamwicira amarangamutima, agakurana ubugome, noneho akazahingutsa umunsi umwe ijambo ngo burya n'igihe wakubyaye, agahita anamwica. Ahubwo ati jye mama ndamuzi. Yambwira ati se niba ari jyewe ari we wambyaye gute? Akamubwira se ngo narakubyaye ndakujugunya, ni uguhita avuga ati ikigore kibi gusa cyanjugunye, agahita amwica. Noneho ibyo reka mubwira, ahubwo jye reka mwihera inama. Wa muntu wereka umva inama naguha, jye namuha inama ariko mbere byose yuko umuha inama nabanze yumvemo ko ari umugome. Wa mukobwa we ni Benita, banza wiyumvemo kuri umugome, wiyumvemo kuri umwicanyi, wiyumvemo kuri igihararumbo, wiyumvemo kuri igiharamagara, wiyumvemo kuri igikiza. Ibintu byose shitanikazi, wumve kuri shitanikazi. Numara kubyiyumvamo, maze wa shitanikazi we urebe uburyo wakoshya uwo muhungu akwizere neza. Mbese nakunda umuhungu n'umutima we wese n'ubwenge bwe bwose. Yego, ahasigaye ubwo ubushitani bwe bukoreshe mu kwigarurira amarangamutima y'uriya muhungu, agira amahirwe babana ataramubwira ko uriya mwana uri muri ruriya rugo ari uwe. Ntibigeze nawe bwasoze, agira amahirwe. Usenyutse kare wubwo. Ikibazo cyane ntabwo ujya wumva. Agira amahirwe babane. Nibamara kubana rero, urwo rugo azajya rugendamo nk'umukazana, nk'umwana ujya iwabo. Wa mwana we azajya amubonera igihe cyose ashakiye kumubona. Noneho rero igihe kizatinda yumvisha umugabo we yuko byaba byiza bafite akana mu rugo, amubwira ati ubundi wagiye kuzana kakana kabucura kakazana kakibera hano, njye naranagakunze. Ubimwumvishe uri ikintu umugore yashatse yakinyujije mu buryo bwiza ari cyiza, umugabo ntiyabura kucyumva. Cyane ko uriya mwana yanatoraguwe n'uriya musore. Noneho rero kwa kundi no mugore azaba agenda muri rwa rugo, azagerageze kwa nyirabukwe bamukunde kandi bamwizere. Kakana agerageze kukikundishaho kandi kamwizere. Noneho azumvishe nyuma yaba ari nyuma y'imyaka ingahe simbizi, ariko ntazahuke. Noneho abwira umugabo yuko byaba byiza kakana kazanye kakaba muhehe, kakaza kuba mu rugo iwabo.
ka kana nikaramuka kaje mu rugo azaba agize amahirwe yo kuba agiye kurera umwana we yabyaye nubwo yamujugunye. Urumva? hanyuma Noneho ntazigera amubwira ati ndi mama wawe. ubundi se kumubwira ko ari nyina bimaze iki? uwo mwana umva profit zirimo nuko azaba agiye kurera umwana we wa mbere w'imfura yibyariye nubwo atari muri condition nziza. Yego. Ariko afite amahirwe ko agiye kumurera. Kabone nawe atazigera yitwa nyina. Kuko ibyo byo ntibishoboka. Ntibishoboka n'umunsi n'umwe ko uwo mwana azigera amenya ko ari nyina. Ntibishoboka yuko uzigera wambara urugori yego ruturutse kuri uwo mwana. Impossible. Ariko ufite amahirwe yuko ugiye kubana nawe. Iki naramuka atari gutya bikoze, uyu mukobwa azicwa n'agahinda. Nuramuka utabigenze gutyo ngo ubane n'uwo muhungu, yego uzicwa n'agahinda ko guhora ubona umwana udafiteho uburenganzira bungana na 0.1. Uko cyaba niyo byaba ari ibinyagihumbi by'ibinyacumi by'uburenganzira ntabyo uzabona. Urumva? Naba atarajya mu rugo, uwo mwana azakomeza murebe gutyo. Kuko mu byo bintu uwo musore yakubwiye nta gihamya kigaragaza yuko ari byo cyangwa abikubwiye. yego Ntabwo uzigera uvuga ngo uyu musore twete ngo twarakundanaga ngarabimbwira, azavuga ati jewe nawe umuntu akubwiye kandi wumva yaramubwiye ngo nkubikije ibanga. Ariko urumva umusore yari afite n'ubwoba bw'uko azarimena. Erega kwizera umugore babigoye. Noneho nyuma yaho igihe kizagera niyo yashaka kugira gutya urakabivuga akavuga ati ariko uyu mwana ni uwanjye, ahubwo azahita anafungwa. Wabyaye umwana uramujugunya muri gereza. Niyo naba ndi umugabo wawe icyo gihe nagutanga. Nukuri jewe rero ndiwe rwose naharanira kuba indashyikirwa, nkaba man of the match nkayikina neza nkayirangiza neza, nkabikarangira ninjiye muri urwo rugo ndi umukazana, umugabo nkamufata neza, mabukwe nkamufata neza, umwana akabacira hanikubita mpaka ninjiye muri wa muryango, buri wese akanyizana wa mwana bakaba bamuma nkamutunga. Okay, ubwo abantu mudukurikiye muri comment mutubwire uru rubanza cyangwa uyu mukobwa ibiba ntarabyitwaramo. Iyi inama nkamugira ni iyihe? Jewe mbivuze uko mbyumva, kuko kubwanjye bitagenze gutyo numva umuntu yakicwa n'agahinda. Cyo ntako mbyumva. Wowe ntako byumva. Wowe uko ubyumva ni ukumutorokana akagenda cyane rwose. Mw'abantu uyu mukobwa atorokana n'umwana amujyane kure aho batazigera bumva n'umwuka ahumeka. Yego. Cyangwa yitware neza yinjire muri urwo rugo amugireho uburenganzira ku buryo bazanamwizera bakamumuha nk'umwana nka muramu we akaza akaba mu rugo rwe. Bigende bite? Abantu badukurikiye ni mwebwe dukeneye ibitekerezo byanyu, mutwandikiye muri comment hanyuma tugire inama uyu muntu.